kuri uyu wa kabiri hari yiteze kumvwa ibikubiye mu bushakashatsi bwakozwe n'abunganizi be watemera na gato hashakishwa ibimenyetso bikubiye mu buhamya bwa mushinjura nyamara Mbarushimana yatangiye agaragaza ko ibyabo bunganizi bashakashatsi atabyemera nk'ibyavamo ingingo zimushinjura ndetse akomeza gushimangira ko awo yikiranye nabo mu rukiko atabemera ndetse ko atunganiwe imbere y'ubutabera ubushite cyabwavuze ko nta gitangaza kirimo kuba Mbarushimana atemera ibyabo bunganizi bafite cyangwa se nanone kuba n'abatabemera busa urukiko ku rubanza rukomeza mu nyungu z'ubutabera ubushe cyakandi bwasabye ko hagaragazwa ibyo Mbarushimana atemeranyaho n'abamwunganira gusa abunganize bavuga ko mu kazi bakora kinyamwuga mu bwigenge bwabo badashobora kugira ikintu na kimwe bagaragaza mu rukiko mu gihe abunganira agaragaza ko nta nyungu ku ruhande rwe zamugeraho bitewe n'ibyo bakoze urukiko rwasabye ubushinjacyaha ko butakongera kuvuga ko Mbarushimana yabyemera atabyemera urubanza rwakomezanya n'abunganizi yahawe mu nyungu z'ubutabera kuko ngo izo nyungu z'ubutabera zigaragara neza mu gihe Mbarushimana yabahawe ubutabera koko asa nuse ko iby'ubushinjacyaha bwabaga buvuze Mbarushimana Emmanuel yavuze ko kuba atemera ubwunganizi yahawe ataruka babugize ari abanzi be ngahubwo nuko atemera serivisi zawo muri uru rubanza ati ku ubushinjacyaha busaba urukiko gutegeka abunganizi gukomeza urubanza nk'uko urukiko rwayo basabye yavuze ko ibi atumva icyo bivuze mu cyongereza cyati I don't care abunganizi bakorana n'ubushinjacyaha cyangwa nibakorane kuko n'ubusanzwe ntibampagarariye urukiko rukurikije inshuro urubanza rwasubitswe kubera ubushakashatsi bw'abunganizi rwategetse ko Mbarushimana Emmanuel alias Kunda atangira kwiregura ku byaharegwa nyuma yo kwitonda agasubiza kuko inyuma yahize abaza urukiko inyungu rwaba rufite mu kumuhatira kubura natunganiwe kandi rukabimutegeka rwirengagije ibibazo by'ingutu biri mu nzira z'uru rubanza yibukije ko kubura natunganiwe yabijuririye mu rukiko rw'ikirenga urukaba ruzabifataho umwanzuro ku ya 10 z'ukwa gatandatu 2016 nanone atakambira urukiko ati nizeye n'umutima wanjye ko ibyo nsaba urukiko ruza kubinyemerera mu bushishozi bwarwo nk'uko urw'ikirenga rwakiriye ubujurire bwanjye Mbarushimana yasabye urukiko gusubika urubanza kugeza nyuma y'uko urukiko rw'ikirenga ruzarumaze gufata umwanzuro warwo iyongeraho ko ibi nta wabisekera urukiko rukuru mu gihe rwaba rumuhaye amahirwe yo kuburana yunganiwe mu gihe kandi ruvuga ko igiharanirwa ari inyungu z'ubutabera kuri Mbarushimana urego ubushinjacyaha bwateye utwatsi subikwa ry'uru rubanza asaba nyamara n'urukiko rumaze kubyumvikanaho rwanzura ko ibyo Mbarushimana asaba nta shingiro bifite ndetse ku rubanza rugomba guhita rukomeza yiregura iki ni icyemezo uregwa yavuze ko kibangamiye uburenganzira bwe bwo kuburana yunganiwe ndetse ko akijuririye nyuma yo kubitekerezaho neza yongeye kubwira urukiko ko atunguwe n'iki cyemezo ndetse mu magambo yati urukiko rwaketse ko nge ndi umusazi ushobora kwemera kuburana ntunganiwe ati sindiwe iryo kosa sinarikora ntacyo abunganizi be atemera na gato imbere y'urukiko barengeje ku magambo yari amaze kuvuga usibye kuvuga ko nabo abatunguye cyane urubanza rwimuriwe kuri uyu wa gatatu